deux immenses armées livrent bataille pour dominer le monde. D'un côté, le grand roi de Perse, Darius, à la tête de la plus grande armée de la Terre. Mu buryo bigoranye kwiyumvisha ubu, uri antiquité, igihe kibarizwa mu myaka isaga 500 subiye nyuma, n'imbere y'ivuka rya Yesu Kristo, aritangirana n'ibihe byitwa ibyacu. Habayeho abami bashinze ingoma ngari, zikomatanye ibice byambukiranye imigabane, bagahagarikwa gusa n'uko nta handi bari bazi hasigaye ngo naho bahomeke ku bwami bwabo. Benshi bibwiye ko bageze ku mpera z'isi ibaho, gusa niyo yarizwi, ntibyari kure y'ukuri. Ibi byakozwe mu ntambara zikomeye zabaye mbere y'ivuka rya Yesu. Mu biganiro bikurikiranye dutangiye uruhererekane rwo hagiye habera urugamba rumwe ku rundi mu ntambara zo mu myaka ya kera ibanziriza ivuka rya Yesu. Intambara zahinduye amateka yose y'isi zikagena n'imiterere y'ibihugu magingwa ya. Ni igice cya mbere, urugamba rwa Gogameles. Gogameles ni muri Iraq uyu munsi. Gogameles ushobora kuba izina ry'aha hantu udasanzwe uryumva, ariko ni hamwe mu isi muhabereye urugamba rwasigiye amateka y'isi. Umwe mu bayobozi ba gisirikare bahambaye kurusha babayeho bose, kandi hanagena amateka yakurikiyeho ku migabane ibiri, Uburayi na Aziya. Niho abami b'abami bari bahambaye mu isi y'icyo gihe, bari bagiye kurangiriza amakimbirane yabo, ubwami bumwe bugashyira iherezo ku bundi. Ikaze muri iki kiganiro ugira mu ruhare, wandika igitekerezo cyawe kuri paji ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook no kuri 0722 2222 2240. Mu mwaka wa 331 mbere ya Yesu, hafi y'agace ka Gogameles muri Iraq y'ubu, ingabo z'ubwami bw'abami bubiri bwari buyoboye se zari zigiye gucakirana mu rugamba rw'amateka. Ku ruhande rumwe, umwami w'Abaperse Darius wa gatatu Kodoman, uyu yari afite igisirikare kinini kurusha ahandi hose mu isi. Il devait y avoir 200 à 250 000 hommes sur le champ de bataille. Il y a basirikare ibihumbi hagati ya 250 icyo gihe. Ku rundi ruhande, igisirikare bari bagiye guhangana nacyo mu rugamba rwa nyuma rwagombaga kugena hazaza hose umugabane wa Aziya, umwami w'Abaperse Darius wa gatatu Kodoman yaragiye guhura n'igisirikare gito inshure 5, kandi kiyobowe n'umusore w'imyaka 26 gusa, Alexandre le Grand. Aha yari akitwa Alexandre wa gatatu wa Macedonia byonyine. Malgré son jeune âge, c'était déjà un commandant chevronné. Nubwo yari akiri muto, yari umuyobozi kabuhariwe wa gisirikare. Kurusha uko waba warabisomye mu bitabo n'uko abarimu b'amateka babikubariye, mu kiganiro ibirari by'ubutegetsi kuri iyi nshuro turifashisha impuguke mu mateka n'igisirikare, wumve kandi unasobanukirwe neza n'urugamba ruhambaye kurusha indi ntambara yose yaba yarabayeho mu isi ya mbere ya Yesu. Ils avaient une arme de ce type, une lance extrêmement aérodynamique. Ubuhanga mu kugaba ibitero n'intwaro zihariye zakoreshejwe umunsi Darius na Alexandre bahura, bakaba baragombaga kurangiriza aha Gogameles amasinde yabo, umwe agatsinda undi agatsindwa. Umunyamasedonia Alexandre yari nde? Yabigenje ate ngo ahangare ingabo zari zihambaye kurusha izindi icyo gihe, kandi nyinshi, inshuro nyinshi kurusha izo yarayoboye. Ces tactiques sont encore utilisées de nos jours. Quelle était l'arme secrète d'Alexandre? Alexandre n'ubu aracyari ku rutonde rw'abashoboye kuyobora ingabo mu mayera ahambaye kugeza bigarurira ibice binini cyane by'isi kurusha uko abandi babikoze. Umwihariko n'ubuhanga yari yihariye byari ibihe? Alexandre était un véritable phénomène. Yari igitangaza. Turasubira inyuma cyane mu myaka yahise, muri 331 mbere ya Yesu, twinjire mu buryo by'uru rugamba rwa Gogameles rwahinduye amateka y'isi y'icyo gihe n'uko byagenze. La bataille de Gogameles a marqué un tournant dans l'histoire. Les forces ennemies sont en place. Malgré l'inégalité numérique, elles vont se livrer une bataille sans merci. Une bataille qui changera l'histoire et fera connaître le jeune Alexandre de Macédoine comme Alexandre le Grand. Ingabo zihanganye zari zimaze guhurira mu kibaya nk'uko byakorwaga n'ubundi kera, nubwo zitanganaga ku mubare zararwanye kugeza ku gitonyanga cya nyuma cy'icyuya n'icya nyuma cy'amaraso, mbere y'uko abatagishoboye bakizwa n'amaguru, abandi bagatatanira mu misozi ku migongo y'amafarashi mu rufaya rw'amacumu n'imyambi, mu buryo kubyumva mu isi y'ubu bigoranye. Urugamba rwa Gogameles ni rwo rwahaye irindi zina umwe mu bari bahanganye, insinzi kamugira Alexandre le Grand, wahoze yitwa Alexandre wa gatatu wa Macedonia. Alexandre le Grand. Izina ryatambutse ibinyagihumbi n'aka kanya rigishinze. Tariki ya mbere z'ukwa cumi muri 331 mbere y'ibihe byacu, ingoma y'Abaperse n'iy'Abanyamasedonia zari zihuriye Gogameles. Nubwo ingabo z'Abanyamasedonia zari nke 5 kurusha Abaperse, nizo zatangije imirwano. Alexandre
ayara hibereye atanga itegeko ry'uko bagabe bitero hagati ku mirongo y'abarwanyi b'abaperse bakabishoramo abuze ingabo yarayoboye guhera mu mpande z'imirongo bari bakoze ngo wari umutego yarangije kubibona. Agogamenes, c'est tout l'empire perse qui était en jeu. Kuruhande rwa Perse, amahitamo umwami Darius yarafite no gutsindwa ntabwo byari mu byo yateganyaga na gato. Nubwo hari haciye iminsi ingabo ze zitsinzwe ahitwa Isos. Nanone mu gitero bari bamaze guhuriramo na Alexandre. Darius wa gatatu, Agogamenes yagombaga kubiryoza Alexandre. Wari umutego Darius yibwiraga ko Alexandre aza kwembera kwishora mu byoroshye. Gogamenes ibintu byaje gukomera inshuro nyinshi kurusha uko Darius yibwiraga. Ahita yitabaza noneho intwaro yarafite isumba izindi. Nutugare dukururwa n'amafarashi, ibiziga by'amapine bicometsemo ibyuma bityaye byacaga mu barwanyi bibaca amaguru n'ibihimba. Des chars de guerre conçus pour déchiqueter l'ennemi. Comment réagir face à ça? Byari bigoranye kwiyumvisha icyo Alexandre yari gukora imbere y'intwari idasanzwe nk'iyi. Darius yaremeye gusenya Burundi mirongo yabo bahanganye. Nawe inshingano kwari ukugumana ubwami bwe, kwigarurira ubwa Darius no kurokora abarwanyi yari ayoboye ntibashirire Gogamenes. Byose na mbere y'uru rugamba bifite inkomoko mu mateka yari yarabanje. Kure mu mpinga z'imisozi ihanamye mu majyaruguru y'Ubugiriki, mu ntara yari ituwe n'Abanyamasedoniya, Abagiriki bo bitaga Abanyamusozi baba mu butegetsi bubi kandi bakunda gushoza intambara ahariho hose. Ibi Abagiriki banabishingiraga ku kuba muri Macedonia abasore bose baratozwaga igisirikare bakiri bato cyane. Bat-toi, Alexandre! Colonel Les Petros, n'umwarimu mu by'amateka ya gisirikare mu ishuri rya West Point. Alexandre connaissait très bien l'épopée homérique. Alexandre yakuze azi mu mutwe imirongo y'ibisigo Iliade na Odyssey by'umwanditsi Homer, byibanze cyane ku bikorwa by'ubutwari n'intambara z'Abagiriki. Akurira mu muryango wahaga agaciro gakomeye ubutwari, bakarata icyazamura umurava wa buri wese ku giti cye. Sio Alexandre le Grand, n'umwami Philippe wa kabiri wa Macedonia yari ndahangarwa mu bijyanye no kwigarurira ibice bigari by'isi mu ntambara nyinshi yakoze. Yanamaze imyaka myinshi cyane yiga neza ibijyanye n'intambara. Yari umwe mu bahanga mu kuyikora bariho mu isi. Nibwo burere nawe yahaye umwana we akiri muto. Umwami Philippe yahaye umuhungu we Alexandre umwanya wo kuyobora umutwe w'ingabo zirwanira ku mafarashi. Alexandre agifite imyaka 16 gusa. Umwami Philippe wa kabiri wa Macedonia ntabwo yari umuyobozi w'ubwami bwe gusa, yazanye n'ubuhanga bushya mu bya gisirikare. Richard Bylos n'umwarimu muri kaminuza ya Columbia. What Philip did was Philippe a fait de la Macédoine l'état le plus puissant du monde antique. Icyo Philippe yakoze ku butegetsi bwe, yahinduye Macedonia ubwami bwari buhambaye kurusha ubundi bwose mu isi y'ibyo bihe bya kera. Yasubiyemo kandi ateza imbere ubuhanga bwa gisirikare. Yahimbye bwa mbere igisirikare cy'umwuga kandi kigizwe n'abaturage bigenga batari abacakara cyangwa se bagishyirwamo ku ngufu. Ku nshuro ya mbere mu mateka y'isi akabahemba. Bahoraga mu myitozo ibihe byose kandi abakomoka mu bice bimwe akabashyira mu matsinda amwe. Ibi bigatuma abasirikare babana baziranye biteguye gufashanya muri byose, bituma agira igisirikare gihambaye kurusha abandi muri ibyo bihe. Ils s'entraînaient toute l'année. Les hommes d'une même région étaient regroupés entre eux, ce qui donnait des unités très soudées, très entraînées et par conséquent extrêmement efficaces. Aha yari yiteguye no kwigarurira ubwami bw'Abagiriki. Iki nicyo gisirikare Philippe wa kabiri yari yiteguye kuraga umuhungu we Alexandre. Uretse se wa Alexandre, undi muntu yaje kugira uruhare rukomeye cyane mu buzima bwe bwose ni nyina umubyara Olympias, umukobwa w'umwami Neoptolemy wa Epire. Epire ni ubwami bwabarizwaga ku butaka ubu bugabanije hagati y'ibihugu by'Ubugiriki na Albania. Olympias nyina wa Alexandre niwe mugore wa mbere wa Philippe wa kabiri, ariko yaje kumusenda acyura undi mugore. Ibi Alexandre yakuze bimubabaza cyane bikamutera n'ipfunwe, yumva ko nyina yasuzuguwe kandi agakozwa isoni mu maso y'ubwami bwose bwa Macedonia. Nyina Olympias yahoraga iruhande rw'umuhungu we kandi agahora amubwira ko umugore mushya wa se ashobora kuzabyara umuhungu, noneho se Philippe akamukunda akaba ari waraga ingoma aho kuba we Alexandre. Alexandre ibi byamuhoraga mu mutwe. En 336, l'assassinat de Philippe vient bouleverser la vie d'Alexandre. Ibi siko byaje kugenda. Muri 336 mbere ya Yezu, umwami Philippe yaje kwicwa, byose birahinduka. Olympias yihutira kumvisha Alexandre umuhungu we ko akwiye noneho kwitwara nk'umwami.
kandi akarenga kure n'ibigwe byase. Alexandre. Mon père est mort. Papa est fou. Oui. Mais tu es roi, Alexandre. Non, c'est je vous dis. Allez, comment on a. Nous, non, nous disons comment on a mis Alexandre. Alexandre wari ufite imyaka idasaga 20 imigambi yase yo kwigarurira ibice binini bishoboka yarayikomeje ku kigero isi itari yarigize igeraho na rimwe ahandi hariho hose yayoboye ingabo ze ngo zisenye imitwe y'abarwanyi bari bamaze imyaka bateza imvururu mu ntara z'Abagiriki muri iyo myaka ntawe ari guhagarara imbere y'ingabo z'Abanyamasedonia mu minsi mike Alexandre yaramaze kwigarurira Atene n'ibindi bice byose by'ubwami bw'Abagiriki Alexandre yatumbiriye noneho ibice by'uburasirazuba mu byerekezo by'ubwami bw'Abaperse kugera ku mpera z'isi muri icyo cyerekezo. Ibi bice byose yashakaga ko bibarizwa ku bwami bwe, ariko aha nawe ntibyari kumworohera. Ubwami bw'Abaperse nta kabuza bwari kumubera inzitizi itoroshye muri uwo mugambi. Barry Strauss, n'inzobere mu mateka, yananditse igitabo The Battles of Salamis, kimwe na Stephen Pressfield, wanditse The Virtues of War. L'Empire perse a été le premier empire de l'histoire. Jusque-là, jamais le monde n'avait rien devenu aussi. Mbere yabo nta bandi bantu bari barigeze gutegeka igice kinini kandi kigenzuriwe hamwe nk'ubwami bw'abami bari barashinze. Ubwami bwabo bujya gusenyuka bwaturukaga ku mupaka w'Ubuhindi na Pakistani kugera kuri Macedonia unyuze mu Misiri. Ni ibice bigari cyane. Abaperse n'Abagiriki bo bari barambye mu ntambara za buri kanya kuva mu myaka 200 yari ishize. Mu bihe bitandukanye, Abaperse bigeze kwigarurira Ubugiriki basenya Atene, ibintu byose babishyira hasi. Bigeze no kwigarurira Macedonia. Alexandre yakuze azi neza ko ubuhangange bwa nyuma bubaho ari ukuzigarurira rimwe ubwami bw'Abaperse. Aba yari yiteguye kubasenya. La Perse avait envahi la Grèce, conquis la Macédoine, réduit Athènes en cendres, violé les temples des dieux. Alexandre a grandi avec l'idée que la conquête suprême, c'était l'Empire perse. Alexandre wari ukiri muto ubuhangange yakuze yumva nk'umugani kw'Abaperse badakinishwa ntibwamukanze muri 334 mbere ya Yezu ayoboye abarwanyi 45,000 bonyine yarakomeje amaze kwigarurira Ubugiriki akomeza mu cyerekezo cy'uburasirazuba akandagira ku nshuro ya mbere ku butaka bw'ubwami bw'Abaperse amateka adafite gihamya ashingiye ku ruhererekane mvugo muri ibyo bice avuga ko ubwa Alexandre yanyuzaga ingabo ze muri Anatoli igice cya Aziya kibarizwa hanini ubu muri Turukiya ngo yanyuze ku ngoro yari iherereye mu nkengero z'umujyi wa Gordion. Iyi ngoro yari irimo icyitwa iyobera rya Gordion, l'énigme Gordien. Iri ntarindi cyari igipfundo kinini cyane cy'imigozi miremire ibuhanya ubuhanga ku buryo ikora ikirundo gishobora kureshya na metero 3 z'uburebure, le nœud Gordien, Gordian knot. Ngo wari gushobora guhambura iri pfundo byonyine, nta kabuza niwe wagombaga kuba umwami wa Aziya yose. Alexandre akigera ahantu yari kuharenga uwo bwe yari yararahiriye Abanyamasedonia ko umunsi umwe Aziya yose azayishyira munsi y'ibirenge byabo. Abakina za filime batandukanye basomye iyi nkuru biyumvisha kandi batekereza ku kiganiro yaba yaragiranye n'ingabo ze akihagera aha mu ngoro ya Gordion. Nyagasani, ibi wibikora ni umutego bashyize ngo basebye abanyamahanga. C'est un piège pour ridiculiser les étrangers. Mais je ne suis pas un. Ariko nge sindi umunyamahanga. Aho bwaho hari ubwami bw'Abagiriki, ndi umwami wa Macedonia. Ubugiriki nabwo narabwigaruriye kandi vuba n'ingiyobora Aziya yose. Allons-nous-en, Majesté. Je pense que ce n'est pas possible. Nyagasani, ndakeka ko iri pfundo ntawashobora kuripfundura. Impossible à dénouer. La prophétie ne dit pas qu'il doit être dénoué. Ariko ubuhanuzi bwaryo ntibuvuga ko rigomba gupfundurwa. No guhamburwa. Si ne dit pas qu'il doit être dénoué. Elle dit qu'il doit être défait. Peu importe la méthode. Uburyo naba mbikozemo bwose ndamaze. Icyo gipfundo nagihambuye. La méthode. Le nœud est défait. Iby'ubuhanduzi bisaba gutekereza byinshi cyane byafata n'imyaka utarabigeraho. Utarabigeraho ngo uzapfundure iki gipfundo. Alexandre Le Grand yakinyujije mbi nkota kiratandukana. John W. I. Lee n'umwarimu w'amateka muri kaminuza ya Santa Barbara, California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
Que cette histoire soit vraie ou non, elle est révélatrice du caractère d'Alexandre. Ibi byaba ari byo cyangwa atari nabyo ari umugani cyangwa igitekerezo ariko byumvikanisha na none uwo yari we bitwereka ko yari yiteguye gushaka ibisubizo ahariho hose kandi ko yagombaga gutsinda nta kabuza. Elle nous apprend qu'il était prêt à chercher des solutions inventives et plus encore qu'il était déterminé à réussir. Teka kurusha abandi kimwe n'inzobere igitekerezo kiri pfundo kuba cyarabayeho cyangwa kitarabayeho ntibabyumva kimwe ariko nta nicyo bimaze kuko Alexandre numwe mu basirikare kabuhariwe n'abayobozi bahambaye b'ingabo ibikorwa byabo byasumbye iby'abandi guhera mbere ya Yezu no kugeza amagingo ya sina ngombwa ko byarebwa mu migani n'ibitekerezo nk'ibi yaragiye noneho kubigaragariza mu rugamba ruhambaye rwabayeho mu mateka yose y'isi imbere ya Yezu urugamba rwahise ruhindura ako kanya uko isi yari itegetswe kugeza ubwo. Kuva muri 334 ntabwo ingabo za Alexandre zasibye gukomeza imbere mu bwami bw'abami bw'Abaperse ariko ibi ntacyo byabwiraga umwami w'abami wari igihangange kurusha abandi mu isi y'icyo gihe Darius wa gatatu Kodomane yabifashe nk'utundi dutero aza guhagurukira uko bisanzwe aho amenyeye neza ingano y'aho Abanyamasedoniya bari bamaze kwigarurira cyane ko yari afite ubwami bugari cyane yarahagurutse hasaba ingabo ze gusenya igisirikare cya Alexandre ako kanya ingabo ze ziratsindwa ahitwa Isosi Granic ndetse na Tyr. Alejandros. Ni mbere yuko bahurira mu rugamba rwa nyuma Gogameles. Mbere yo guhangana kwa nyuma umwami w'Abaperse Darius yanagerageje imishyikirano ariko bibi by'ubusa yamwoherereje amabaruwa menshi yamusaba guhagarika intambara bakumvikana akaba yamuha amafaranga cyangwa se kimwe cya kabiri cy'ubwami bugari bw'Abaperse kandi n'ubundi cya kabiri cy'ubwami bwe cyari cyamaze kujya mu maboko ya Alexandre ndetse aza no kumubwira ko yanamushyingira umukobwa we byose Alexandre le Grand arabyanga. Alexandre yaje gusubiza umwami Darius ati ese ubwo nkawe koko ubwo se ndaje mu mishyikirano nawe uri kumpa ibintu byawe n'ubundi narangije kwigarurira bitugeze kuki. Alexandre nyuma yo kwakira ubutumwa bwinshi nawe yandikiye Darius ibaruwa kuyisoma byongeye byabanje kugora cyane abayisubiriragamo Darius. Patipur relis la Khushiyata Musaraka mais grand roi Patipur relis Alexandre Darius ibaruwa ya Alexandre kuri Darius uhereye ubu umenye ko ibyawe byose ubu biri mu biganza byanjye niba hari icyo urengera ku ngoma yawe haguruka none urwane nta kintu. Désormais tout ce que vous possédez m'appartient pour défendre votre trône levez-vous et battez-vous. Urugamba rwa nyuma nta kabuza rwagombaga kurwanwa Alexandre gutsinda intambara ha Gogameles byari bisobanuye kwigarurira ubwami bw'Abaperse kurutakaza byavugaga ko Darius wa gatatu yashoboraga kugumana ubwami bwe n'ubuhangange bwe mwisi yari intego igomba guhindura byinshi mu mateka y'isi y'icyo gihe. Comment s'appelle ce village là-bas? Gogamela Crushiate. Il s'appelle Gogameles, grand roi. Gogamela. Dites au jeune roi que je l'écraserai. À Gogameles. À Gogamela. Darius yahamagaje ingabo ze zose ndetse n'abagiye mu biruhuko bageze Gogameles buzura ikibaya cyose aho urugamba rwagombaga kubera abategereza Alexandre abasirikare 250,000 byari igitangaza muri iyo myaka wari umubare munini cyane w'abarwanyi bahuriye hamwe ku ruhande rumwe ngo barwane bari inshuro eshanu kuruta ingabo za Alexandre we yari afite abadasaga 45,000. Alexandre iruhande rwe mu ntambara yarwanye hari General Parmenion wari umutoni kuva ku butegetsi bwa se Philippe wa kabiri yamugiraga inama ariko zimwe ntabwo yashoboraga no kuzumva. A General Parmenion yamugiriye inama yo kugaba ibitero kuri izi ngabo z'Abaperse mu ijoro basinziriye kuko bari benshi cyane kubaruta. Alexandre ntiyashoboraga kubyumva ibi ngo byari ubugwari bukomeye bagombaga kurwana barebana imbona nkubone ntabyo kubikirana. Kaigo Mosi nanjye koko iyo mba ndi wowe Parmenion niko nari kubikora ariko sindi wowe sinshaka insinzi iteye nk'injurano. Ibyo Alexandre le Grand hanibeshya akabikora byari kumukoraho Darius yari yatanze amabwiriza ingabo zaraye zipanze neza cyane ntawagohetse mu ijoro iturufu yo kumutungura ko ari ukwibeshya gukomeye ariko mu mirongo y'ingabo z'Abaperse abenshi ntibari baziranye bari bahuriye aha Gogameles baje gutegereza Alexandre baturutse mu bice bitandukanye cyane batavuga n'indimi zimwe n'ingabo zarimo baturuka mu bice biva muri Ethiopia kugera muri Bactriane
Afghanistan yubu abandi bamaze imyaka myinshi cyane baravuye mu gisirikare kandi banitwaje intwaro zihariye buri wese bitewe n'ahaturuka benshi ku ruhande rw'abaperse ntibari bambaye ibibarinda gukomereka banitwaje amacumu ya metero ebyiri n'igice n'ingabo ziboshye mu biti ubu bwari ubusembwa bukomeye cyane n'ubw'abaperse bari benshi ku rundi ruhande Alexandre we ingabo ze zari hamwe n'ubwo bari bake bavuga ururimi rumwe bose ari abasirikare b'umwuga ariko bakagira n'indi turufi ihambaye La phalange se divise en syntagmes. Chaque syntagme formant un carré de 256 hommes constitué de 16 files de 16 hommes. Phalange macédonienne. Bwari uburyo bwo gushyira ingabo mu matsinda bakagendera ku murongo umwe binjira mu bo bahanganye nk'igikuta kimwe kinyeganyega badatandukanye na gato. Kandi abanyamacedonia bitwazaga n'amacumu akoranye ubuhanga ku buryo ataremera ariko areshya na metero zisaga eshanu. Uvanyeho nibi. Bari barashinze n'amayeri yo kwitwaza ingabo ngari bihishamo imyambi n'amacumu kandi nazo zigakoreshwa icyarimwe nk'intwaro. Phalange macedonienne cyangwa iyi mirongo y'abarwanyi b'abanyamacedonia tekiniki bagenderagaho imbere ku mirongo y'urugamba niyo tekiniki ihambaye kurusha andi mayeri yose yashobokaga mu ntambara zarwanywe mwese mbere ya Yesu. Kubatangira ntawe ariko bishobora cyari igisirikare kigenewe kwigarurira isi. Uko niko nta kabuza bagombaga gusenya ubwami bw'abami bwinshi bushoboka mwese uhereye ku Bagiriki n'Abaperse. Mu rukerera rw'itariki ya mbere z'ukwa cumi muri 331 mbere ya Yesu abarwanyi b'abanyamacedonia n'umwami wabo Alexandre bari basanganiye ingabo z'abaperse zirangajwe imbere n'umwami wabo igihangange Darius wa gatatu Kodoman abaperse nta kabuza nibo bari bihangange mu isi y'icyo gihe Darius ntigeze ashidikanya na gato ku ntsinzi ye kuri Alexandre aha Darius yari amaze guhuriza hamwe umubare munini w'igisirikare kitari cyarigeze kigiraho gihurira ku mubare unganurutya mu isi kugeza ubwo Uburayi na Aziya ibice by'isi ku migabane ibiri byari bigiye kugwa mu maboko y'umusore utarengeje imyaka 26 Alexandre le Grand mu kibaya cya Gogameles ugereranije kwiyumvisha uburyo intambara yari iteye ubona abantu ibihumbi bigera muri 300 batunganya inkota n'amacumu ku murongo wa kilometero enye batandukanywa gusa n'intera ya metero 400 bategereje itegeko rya nyuma ry'ababayoboye ngo barwane kugeza ku wa nyuma bamwe batsindwe abandi batsinde Alexandre nubwo abasirikare be bari bake cyane ariko nawe yari afite iturufi ihambaye abanyamacedonia bari bazi kurwanira ku mafarashi kurusha abandi bose mwisi basenyaga imirongo yabo barwana amafarashi yabo abaribata kandi nab'inkota n'amacumu byabo ntawe bituma go kubutaka gihumeka aha mu mateka yose y'isi tekinike yakoreshejwe mu rugamba rwa Gogameles hagati ya Darius na Alexandre le Grand zirakigwa mu gisirikare cy'ubu uruhande rumwe rufite intwaro zihambaye urundi rufite umubare w'ingabo zikubye inshuro nyinshi izo bahanganye kuvisi yabaho kugeza icyo gihe Gogameles aha niho hitabajwe intwaro zose zari zikoranye ubuhanga bwashobokaga icyo gihe Darius yitabaje imitwe kabuhariwe y'ingabo zirimo izatwara gutugari dukururwa n'abafarashi dufite amapine acometse ibyuma bityaye bishwanyaguza bikomeye amaguru n'ibihimba by'abarwanyi nta kintu na kimwe gishobora gutangira utu tugare Alexandre nawe yitabaza amatsinda kabuhariwe y'ingabo ze zarimo abazi kwihisha abazi n'amayeri yose yo gushegesha abo bahanganye mu buhanga bwo kugaba ibitero bagasubira inyuma bagahindukira mu kanya gato wabakurikiye bikagushobera ubwinshi bw'abarwanyi b'abaperse bwasabaga amayeri no kwitonda kuri Alexandre we yarwaniraga ku ifarashi ye Bicephale anayoboye bagenzi be barwaniraga ku mafarashi ku butaka General Parmenion niwe wari uhamubereye Alexandre uko abarwanira ku butaka ku ruhande rwe bakomezaga nawe yazungurutsaga amafarashi asa n'uhunga ariko atarenga umusozi mu kanya gato aza kwitegereza umwanya utari munini wabonetse mu mirongo y'abarwanyi b'abaperse yinjizamo 70,000 by'abarwanira ku mafarashi yarayoboye mu minota mike imirongo y'abaperse yari itangiye gutatana Alexandre akimara kugera hagati mu mirongo y'abarwanyi b'abaperse yari afite intego imwe rukumbi gufata bugwate Darius akamwica n'intoki ze Ibi nabyo byari ubwa mbere bibayeho mu mateka y'isi abayobozi babiri b'ubwami bugari bahuriye mu rugamba rumwe umwe afite intego yo gusimbuka abarwanyi bose kugeza afashe umwami wo ku rundi ruhande Alexandre n'avait qu'une idée en tête pendant toute la bataille nta kindi Alexandre yatekerezaga muri iyi ntambara yose ubwe kwirwanira na Darius ari babiri ubwabo akamwica ubundi umutwe akawumanika ku icumu rye et accrocher sa tête au bout de sa lance ku mugongo w'ifarashi n'inkota mu kirere Alexandre ngo afate Darius ageze hagati ikindi gitekerezo kimbuzamo arahagarara yarabaze kumva ko ingabo ze zirwanira ku butaka zari ziyobowe na General Parmenion zarimo ziganzwe n'abaperse bari basigaye Gogameles iri ryabaye ihurizo ku ruhande rumwe gukomeza kwirukanka kuri Darius akamufata cyangwa gusubira inyuma agatabara ingabo ze na General Parmenion yahisemo gusubira inyuma
ngo atabare ingabo ze zarimo zigumusubirizo. Kimwe n'abandi basirikare bato, Alexandre ubwe yakomerekeye ahangaha mu rugamba rwa Gogamel sinshure eshatu. Gutabara General Parmenio ni kimwe mu bikorwa bihambaye byagezweho n'uruhande rw'Abanyamacedonia aha Gogamel. Majesté, Majesté, Darius s'est échappé. Alexandre, ahagoga Meles, yaramaze ari kwitaramuryoheye ako kanya. Yababajwe cyane no kuba Darius ngo yaramaze kubacika. Byageze nyuma ya saa sita urugamba rwa Gogamel sirurangiye. Alexandre yaramaze gusenya Burundi, ubwami bw'abami bugari buhambaye bwariho mwisi icyo gihe, ubwami bw'abaperse. Ahari naho yakwiye kwitwa Alexandre le Grand. Nta kindi kintu na kimwe cyari kumutangira. Abandi bose bamuviriye mu nzira kugera ku nkombe z'inyanja. Ubutaka bwose arabwigarurira. Yayoboye ingabo ze ku mugongo w'ifarashi Bucephale, bigarurira ibice ubu bibarizwa muri Afghanistan, Pakistan, kugera hakurya mu Buhindi. Ibi byose byakomekwa ku bwami bw'Abagiriki, ubw'Abaperse, ukongera n'ubw'Amacedonia. Izina rye ryinjira mu mateka y'isi kugeza ubu. Sibi gusa kuko mu mateka yose ya gisirikare n'ibihe byo kwigarurira ibindi bice, Alexandre le Grand arihariye kugeza n'ubu mu mateka ya gisirikare n'intambara mw'isi. Uyu ni Colonel Les Betros, mw'ishuri rikuru rya gisirikare rya West Point. Il n'a jamais perdu une seule bataille. C'est le plus grand vainqueur étudié en Occident. Na gamba narumwe yigeze atsindwa mu buzima bwe. Niwe musirikare wageze ku ntsinzi ihambaye n'ubu wigwaho kurusha abandi mu burengerazuba bw'isi. Dukoze urutonde rw'abajenerali n'abayobozi bahambaye ba gisirikare, uwa mbere n'ubundi yaba ari Alexandre Logra. Si je devais établir une liste de grands généraux, Alexandre serait le premier. Il mérite vraiment son épithète de grand. Gogamel se mu rugamba rwahinduye amateka yose ku mugabane wa Aziya n'igice cy'Uburayi. Abarwanya igihumbi b'Abanyamacedonia bivugwa ko ari bo bahasize ubuzima n'ibihumbi 50 ku ruhande rw'Abaperse. Darius Kodoman yahungiye mu mpinga z'imisozi ikikije Gogamel, ariko iminsi mike gusa yakurikiyeho arahigwa aricwa. Alexandre ahita yihikamba ry'umwami wa Aziya yose. Nyuma y'insinzi ku yindi, Alexandre le Grand nawe ntiyarambye nubwo atigeze atsindwa na rimwe mu buzima bwose. Nyuma y'urugamba rwa Gogamel yaje gupfa haciyeho imyaka 6 gusa. Ikuzo rye n'icyubahiro bigeze mu bushorishori kure aho undi murwanyi n'umwe atigeze agera mu isi kugeza ubwo. Yarambaze kwigarurira isi yarizwe icyo gihe. Ubuhanuzi bwo mu ngoro ya Gordion niba bwari bwo koko bwabaye impamo. Uko yasengesheje inkota ipfundo ryaho ryaziririjwe, ni nako amayeri yo ku rugamba yasenge ibihumbi bitabarika by'ingabo n'abatware yaciyeho kugeza yigarurira isi yarizwe. C'était un meneur héroïque à la tête d'un peuple héroïque. Dans un monde qui ne croyait pas à la vie éternelle, le seul moyen d'accéder à la vie.